Bakunzi Mashenge TV nkuko twabibasezeranije ntabwo tuzica tutabagejejeho inkuru ahanini zububaka kubera ko muri sosiyete nyarwanda tuba dukeneye abajyanama muri sosiyete nyarwanda tuba dukeneye abantu batwubaka tukagira aho tuva naho tugera uyu munsi tubafitiye umutumirwa ni umutumirwa navuga kuri Shenge ntabwo asanzwe ariko ku itangazamakuru arasanzwe cyane musanzwe mumenyereye ku mazina Chantal wahuye n'ihungabana kubera ko yafashwe ku ngufu ari umwana w'umukobwa ufite imyaka ngo itandatu cyangwa irindwi gatanu nibyo ra yego iryo ni ihungabana ritangaje cyane ndagira ngo hamwe n'ubuhamya bwe agenda tuganiriza nanjye ndagenda mubaza utundi tubazo tw'amatsiko kuko ibiganiro bye nagiye nkurikira byose hari utuntu tugiye twiziritsemo rimwe na rimwe aravuga ngo ni umupasiteri ugasanga umupasiteri ngo kandi ngo aranahari uwo mushumba uziragira aziganisha ukuzimu ndagira ngo tumuvuge n'amazina ahubwo ndari kubaza buriya ntabwo urimbwira koko nta kibazo aba ari igihe warivuga nk'agaseko kuri ubundi hari ijambo nyakunda gukoresha kuri porofile yanjye ngo matora ngo ubundi ngo matora itavuna n'umutima utagucira urubanza matora itavuna n'umutima utagucira urubanza iyo uhagaze mu kuri kw'ikintu cyakubayeho ku mateka yawe runaka ubundi ikibi ni ukubeshya ariko uzahagarare ku kuri uzahagarare ku kuri abantu izindi mbuga nkoranyambaga ujya ukoreraho wenda hari abantu baba bakuzi ariko nagira ngo abantu bakurikiye Shenge TV abaforowazi bacu ubibwire witwa nde ese utuye hehe sitetasi yawe ni yese warashatse murakoze cyane nitwa Nyirasafa Chantal ni umudamu ni umunyarwandakazi wahuye n'amateka atandukanye arimo ibisebe n'ibikomere bigiye bimamaho menshi ariko cyane cyane numva icyanshegesha ari icyo kuko ntabwo kijya kirangira muri njye narababaye ariko kigenda cyongera kikagaruka noneho niyo ufite umuntu ugitoneka bigenda bimera ukuntu nimubajije kase urubatse ndubatse mfite urugo ariko urugo rurimo ibikomere burya narwo ruragora kuko barana urwitwango muri wowe uhorana ibintu byinshi kwishima kuba guke ariko nanone iyo uri mu kirisito ugasanga byose hamwe n'imana ndagira ngo uyu munsi tubivuge kuko hari abantu sinzi ko nabyita mu kinyarwanda bashobora kugufasha muri iryo hungabana ryawe hari abajyanama bashobora kuba bakumva baba bari mu rwanda bari no hanze bashobora kukumva ndetse bakazagufasha njye nifitiye amatsiko ndi bukubaze ese aho ntibyaba byarabaye nta wenda ntibyaba byarateje yuko ushobora kubona utaranabyaye n'umwana kuko ufite abana ufite urakoze cyane narabyaye ariko gushaka byagiye bica mu nzira zitari nziza n'ubu ntibirajya ku murongo ntabwo bafata ngo mbe ngo madamu runaka hagasaha mu murenge cyangwa iki ni uwo mubana nyine ni nka kwa kundi kwa kera kandi atari uko uba wanze ubukwe nk'abandi bana uba wanze kuba wakubahiriza mu mategeko kugira ngo ugire n'indangagaciro ariko kugira ngo ubundi uzajye kwemerwa n'umuntu usa ubundi ahubwo yarakoze kunyemera imana umugisha rero hamwe n'ibyo ngibyo kuko urabona iyo ubona utinyuka kujya ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ukuntu byakugendekeye uri umwana ntabwo wenda byaba bitusha cyangwa se bibangamira uwo mubana kuko uburyo mubana nyine ngo umwana ashakanye nyine urakoze cyane yakabaye ababara ariko kubera bagenda bahumetsa ba nyiri kubikora n'abamukomokaho na famiye ye nawe yaravuze ati ndakwemereye bishoboka njyewe mfite umuti naguha nawuguha kuko nta cyiza burya nta muntu wifuza kureba habi he hahise ahubwo yifuza kureba imbere ye heza rero nawe yumvishije ibigenda bibaturukamo abakomoka kuri uwo muntu na famiye ye akumva ibivuzwe nawe bagushimira ko madamu wawe utwara umuntu yaba ahagaze wenda agiye nko kuntwara ni urugero akumva mu modoka umwe aravuze ngo uyu ni umwe wakozwe gutya na wa mupasiteri uyu ni umwe wafashwe ku ngufu na wa mugabo nguhe ngo wundi ngo ubu ngubu uri kuyobora ngo muri rya dini ni iri
urumvura umushoferi ratwaye ngo bane ko kazakora nako nkaisha karadutonze n'umushoferi ukumva baravuga gutyo umwaka bwa bashino kubesha nabyabaye kandi woni muri family abandi shabare babashaka gustara bihoreye yero kwamamara babashaka kwamamara nyamara nibamenye ko washatse kwamamara nkange ndo mukiri wa film nabyo nabigiyemo kubera icyo gikomere no mugisha nagize kwiyakira deja no sinakuba ngo nariyakire kwanda cyafite ibintu byinshi muri nge ngiye ndagira ngo rero ngo ngucokoze koko abantu bakurikisha nge TV bahise batekereza bati se buri ya byagenze bite byatangiye bite tubwiye nge ndakubaza idonido no vuga ngo ibyabaye usengera mu itorero rye ese urakoze cyane mwari mutuye hehe mwabagaye tubwire ikintu byagenze nge nuko nabivuze ndo munyarwanda kazi tuka mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Mungorire mudugudu wa Cyoma abantu badukurikiye cyangwa bazareba bazasanga bahazi niyo kavukire yanjye ndi umukobwa uvuka mu bahungu bagera mu icyenda ariko batabashije kubaho kubera amateka igihugu twese twagiye duhura nacyo muri famiye rero yabiye kwa papa no kwa mama hasigaye abantu bake cyane b'imbarwa ariko dushima Imana ko nabo basigaye reka mvuge ngo ihangane cyane ko tugiye no gutangira ibihe byo kwibuka abacu duherejwe n'abandi bagenzi bacu barushaho kwihangana kuko hari n'abatarasigaranye n'umwe nabo ntibakomeye kandi twese dukomeza rero uko byagenze nari umwana mutoya mama yari umuhinzi niwe nari nsigaranye njya kwiga bisanzwe nigaga muri primaire quatrième primaire cyangwa gutyo ndumva ntabyibuka neza ariko ni hagati aho muri utwo twaka dutoya mama nyuma ye baracuruzaga yari umwari n'umuyobozi wo mu nzego zo hasi mama maze ko mama yo guhaha byari masaha ya saa sita ndagenda njyayo maze kujyayo arambwira ati tambuka nguhe ibyo ushaka ndatambuka yari umupapa mbona ukuze yari afite n'abana n'ubu baracyahari ndatambuka maze gutambuka kiriya kintu gitambirijeho ngo ni kontwari niho yanyinjije yego aba atangiye kugira ibyo akora ntera urwamo maze gutera urwamo yandekuye ariko yagize ibyo akora ni ukuvuga icyo gihe ariko wari usanzwe uhajya akureba akubona urumva bari abaturanyi ukajya uhacaracara urumva abaturanyi musaba n'amazi musaba n'iki usibye wenda urusirimu rwaje ariko umuturanyi burya ni umuntu wubahwa uba umukenera isaha ku isaha rero nta kintu cyambabaje cyane nk'ukuntu nasohotse nsohotse kuko ni kwa kundi mu cyaro wenda harimo haraza umujyi mu cyaro haba hari urugo nsohotse nirukanka ngenda mu rugo mbona madamu we ari hejuru y'inkeza urugo arandeba ari harungurukira ubu maze gukura nibwo nibajije ngo wasanga wenda nanjye mbe nk'utizera Imana ariko nizera ntiwasanga wenda hari umuti banshakagamo kuko iyo baba bataranshakagamo umuti madamu aba yarampuruye icyo gihe waratatse icyo gihe naratatse iyo madamu atamurura nawe yari umubyeyi ukuze wakabaye atarabigenje uko byarabaye bimaze kuba ndirukanka ndagenda mbibwira mama wanjye maze kubibwira mama wanjye urumva ni umubyeyi wagiye wihurira n'ibintu byinshi bitandukanye mama wanjye ahita ahamagara mu masenge umwe dufite Imana imuhe umugisha niwe muntu wo muri famiye twarebaga aramuhamagara amaze kumuhamagara amubwira ukuntu byagenze n'iki ati ibyo ntabwo ari ibyo kwicarana banjyana kwa muganga ku bitaro bya Rwamagana kuri hopitale kuri hopitale bavuga ati nta kintu twakora tutagiye mu nzego za polisi tujya kuri polisi urumva njye narakana ariko ndabyibuka buriya ntabwo ushobora kwibagirwa buriya abantu dushobora kwibagirwa ikintu cyiza twabonye ariko ikibi kuko hari aho kigusiga ntabwo kibagirwa bijangiye kuko n'uyu munsi bakina bimbonaho ntabwo nanabyibagirwa birangije kuri polisi bakora dosiye uko nyine babisi babikora badukurikiranye aho babyumva yenda nazabura n'ababa babikoramo babisi bansubiza kwa muganga banshyira ku nshinge ntabwo nzi niba hari ikibazo runaka wenda cyari cyabayeho kindi kuko ntubyibuka wari muto nari muto ariko icyo nibuka ni uko hari ubukomere runaka nari mfite ku bakuru babasha kureba ibiganiro
makuru badukurikije barabyumva ku myaka yanjye n'ubu uko nari imeze bashyira ku nshinge zo kujya bandera baramufata baramufunga yaga mu itorero rimwe muri ADPR ndumva ari muri ADPR niba atari mu badishi arangije itorero na famiye ye kuko yaragira umugisha afite famiye afite famiye ihagije kuko ndibuka ko babyukiraga kwa mama wanjye uko bwije n'uko bukeye ati nabakomariye umuryango arababariye ese kuki utamubabarira ni iki twari dusanzwe dupfa iki icyo kintu cyabayeho ni iki mama urumva umujyanama yari afite ni masengero cyane ko nta bandi batari afite abaho yashatse cyangwa aho yavutse n'iki n'abaturage buriya mu cyaro urabizi umujyanayo ajya kuri polisi arabwira ati njye n'undi yari umuturanyi ndumva mubabariye arangije ba polisi barabaza ati kubera icyo umubabariye undi ati none se ko afite na bene wabo yari afite na bene wabo b'abasirikare ntabwo natinya kubivuga barazaga nyine urumva nuko yanababonaga n'iki n'umukecuru yego ntiyari umukecuru cyane ariko no kumwibutsa ko n'abamumariye abana n'umugabo n'imiryango yabababariye yumvaga atari batababarira avuga ati ndamubabariye baramureka bamaze kumureka baravuga ngo nta mbabazi zambaye ubusa itorero n'iyo miryango bazana 50,000 ngo baguramo inyana y'inka bayita mbabazi ya nka rero ntabwo yabaye mbabazi ahubwo yabaye ibibazo yabaye ibibazo bakajya bayicurira aho ngaho nyine bakajya ngo bakina na mama baramukoye ati mwebwe n'ubundi nka zanyu zari zarashize mwishakiraga inka nta byabaye nta byose bibaho bibaye aho numva niko bantera zanshinge ndibuka rimwe hano yorushinge ndababaye cyane natse mama arambwira ngo wupfuye uhagaze nubwo nandi ntarashingwa ariko wupfuye uhagaze iryo jambo hatabayeho amaraso ya Yesu agenda nicara hagira akaba inkora cyangwa ikibi inkora muri njye ahita avuga ati koko asangana arapfuye mpagaze birangije bibayeho urumva ubuzima bwo mu cyaro navuga ngo nabimburiwe abana gufatwa ku ngufu bibaho ngaho kwiga bihananije ntabwo byananiye kwiga kubera ubuswa narahagararaga nahagarara nkavuga ati dore wa mwana bakoye dore wa mwana bafashe ku ngufu babivugaga ari bibiri dore wa mwana bakoye kuko uri umwana bo babyitaga nyine ko ari umwana dore wa mwana bakoye dore wa mwana wafashwe n'umupasiteri nyine urumva bavuga ati baramubeshyera ababivuga ukuri mbega babivuga kuko bamwe kandi bikuri hejuru kwiga biranga ubu noneho najya abakana nkaba nabakoze uruziga mama rero ntahajya ku ishuri kwiyama niga ku kigo cy'abantu haba batisita imurira abantu bakurikiye bahazi ku kigo cy'aba batisita noneho barangije mama rero ahajya kwiyama ku ishuri ahubwo ati ntabwo mbishaka ku ishuri abarimu barabivuga kuri asembo ati umuntu uzongera kuvuga nyirasafari ko byagenze gutya na gutya tuzamwirukana tuzamutuma umubyeyi ariko twagera mu nzira bakankoraho urushyiga wenda iyo banagukobaga urumva abana umukuru ugira uvuga shani keza kuko bagombaga kugakovuga kuni kibi kiragatsindwa cyaramubeshyera kandi uza no mu baturanyi aho muri bene wabo niko bacaho bagacira mu mati yadufungishirije umuntu naduha indongoranyo y'iyo nka n'inka naho zigwiriye mu rugo zidaturutse kuri yo bakajya bati ziriya nka zihari zaturutse ku nka yacu bikababaza mama nageze aho urumva ngize amahirwe ndaje primaire ndahava naho ngiye hose naho nakagiye ikigo kimwe nagiyeho ngezeyo naho numva umwana umwe arambwira ati ariko uzi ko bambwiye ko umugore wa pasiteri urabona ko umwe birababaje n'ubwo bisa nkaho binasekeje yuko birababaje biratangira kugutereta ubwo nuva ngo wajya guteretwa ubu ndimo kumva abantu barimo gukurikira shenge tv murebe umubabaro uyu mukobwa reka mbivuge gutyo kuko n'ubundi yabitubwiye ko nabwo bitaracamo neza wumva akababaro yagize watangira kwitereterwa batinya muri uriya yarakowe
kandi ukiri umwana cyane ibintu byagiye bimbuza umugisha mwinshi byambujije umugisha noneho ntabwo nzi ko hari ikintu mpfa gukora ngo kinyorohere kuko hano naho navuze ngo ndabivugiye gikomeye wenda gikire bibaturutseho n'ubu bene wabo nibwo ahubwo bazamutse ubu nibwo bikaze nibwo navuga ngo bikaze bitewe n'uko wabivugiye ku mbuga nkoranyambaga yego numva nzajya kwishinganisha kuko bamwe baravuze yamamaye ashaka kuko yamamaye kandi bashaka kwivugira ibikomere byawe ngo arebe ko wakira cyangwa gakeneye ko tumuka izindi nka navuga tumuka n'eshanu urumva ko baragukurikiranye uvuye mu bwana ku ishuri ntushoboye kwiga ngo urangize kubera guhungabana ubahunga kugira ngo badakomeza baguharasinga none naho wigereye hano i Kigali baravuze batereka tumukurikirana yo dore yagiye kwamamara cyane rwose kuko inkuru bwa mbere najya gutuma mbivuga byaturutse ko twari twajyanye n'abandi bantu dukora na filime hari abo bita ba jihadi bamusatiye bishoboka ko buri muntu atabura igiceri cy'ijana cyangwa magana abiri ngo twiteranye twishyurire abantu mituweli bababaye yego turavuga reka tujya tujyaho niho rero bwa mbere batangiye kubivugira dore wa mugore wa runaka bavuga mu isi n'abandi batangira kuvuga ati mwese ugira umugabo ina inkuru ni uko zatanze urumva ko n'uwo utekerezaga ngo reka mushake yaravuze ati washaka umugore w'abandi iyo washaka umugore w'abandi umugabo tubana nawe niyo mpamvu bavuze ngo imana imuhe umugisha wese bakumva umuntu baramukoye ugafata icyemezo cyo kujya kumukwa nanone noneho hari nabi bavuga kavuga ati twaramukoye kandi noneho turamukwa se hari icyabaye n'uyu munsi w'umamuya ko bene wabo n'abana be bumva ko bitabaye gusa sinzi buriya abantu badukurikira ariko wenda ngewe hari akantu k'amatsiko mfite uko byagenda kose kuko nabo bari kudukurikira harimo n'abayobozi ubuntu uwo muntu arahari aracyariho arahari n'umuyobora muradive ajya imbere akabwiriza ajya imbere akigisha nabo baracyahari ariko amazina ye si arazwi ra yego arazwi yitwa Ruziriza Fene yasayobora muradive reka mbivuge n'ubundi ni hahandi no ni inshingano ningira n'icyo mba nzaba musize kubera ko n'undi wabuze ko nagiye mu itangazamakuru ngo sitari ngere gute kandi aribo bikomotseho arahari n'ubu aracyayobora naho nakuriye ntiyigeze we anyegera ngabwira ati hari ikintu ujya wumva cyabayeho mbabarira ni mujya muvugana kuri telefone habe na rimwe ukumva gusa ayo magambo aturuka aho ngaho namubonaga nkiruka nkamwuka kuko sinongeye kongera kubiwacu ukundi aricyo kihamwoye kuri ubu guhunga ayo magambo nahunze ayo magambo mpunga urwo ruziga nawe wigire nge ndabyumva agenda kukumva uburemere bifite aho nkuriye ntabwo yigeze asanga ngo ambwire ati ibi bintu byarabaye wari muto si naho ntangiriye icyo kiganiro ngo yenda azanyegera ambwira ati mbabariye warakuze nanjye ndi mukuru kuko rwari ni umusaza ufite n'abasukuru yego ntabwo ari umusaza cyane ariko afite n'abasukuru ntabwo yigeze avuga ati reka wenda musange nshaka abantu musange musabe imbabazi kuko nazihawe n'ababyeyi be ariko we ntabwo yigeze abigira we ntabwo yigeze abigiramo uruhare we ntabwo icyo kintu kibeho abyo yigeze akora nyuma yo kubyumvaho kugira ngo bibeho ubwo bene wabo hariho agiye gutuka mama wanjye aragenda aramutuka nanahamagaye n'umuyobozi mu mudugudu waho ndabimubwira aramutuka cyane umukobwa wawe yagiye ku itangazamakuru kuvuga mama ati se niba yari afuse ibyamubayeho kandi ko byaturutse ku munywanyi abaturage nawe yigeze avuga uwo ari we ese bwo arabeshya si ikintu cyabaye ubaka kandi ugiye mu bitaro bya Rwamagana ibimenyetso ntibihari ugiye muri sitasiyo ya polisi Rwamagana ibimenyetso ntibihari by'uko icyaha cyabaye nyine umuyobozi w'umudugudu abwira mama ati abaturage babera aho kwiyunga n'iki ibyo bintu birangira ubusongera kubivuga n'iki
tuzamushyikira inzego z'umutekano ariko njye byarambabaje ubu bwo noneho ndumva byongeye kungarukamo bushya kubera bongeye kubyuka byongeye kuzamo numvaga wababaye ariko byagarutse bushya ndashaka abadukurikira bazatubwire niba hari ahantu bandengana uruhu nzagende bamfashe wigeze wenda ugerageza nko kwegera nko usibye by'umuheruka bya kera ubu reka dusabe wenda abadukurikiye wenda bahagarariye uburenganzira bw'ikiremwamuntu abantu bagira inama abantu bari traumatize n'abandi bantu aribo bose bashobora gufasha uno mubyeyi muramubona ko arababaye pe akeneye inama zanyu akeneye guhumurizwa kandi biri seriye kuko niba birimo kugaruka gutya muri iyi myaka ingana gutya aho yakagombye kubwira abana be nabo batoye uko bakwiye kwitwara akaba arimo kugirwaho n'ingaruka n'ibi bintu akwiriye inama zanyu ngewe wenda nkubajije ariko kambaza no kugusaba n'imbabazi kuba mbikubajije wumva wasaba icyo uriya muntu wo gukorera biriya bintu komokaho n'abareba ibiganiro bakabifata ukundi akaba ngo twarabatinda nabyabaye n'ubundi nk'ifite gikomeye kugeza igihe atari yasanga nawe ngo agire icyo akora niba icyaha ndi gukorerwa cyitwa icyaha bazarenganure barebe uko byagenda wowe wifuza ko we yakwishakira akagusaba imbabazi we nabe kubera ko we nabe abe nibo babishyira mu ruhare bavuga ko namubeshye kandi byarabayeho kuko yarabwiye umuryango we ko yamwoshereje byabayeho bakandeka ariko uzi kwivugira igikomere umuntu akaza ngo bayarabatinde wowe ceceka ntabyabaye nabatinde inka zanyu zari zashize se uruhare tubigizemo hariho ijambo umuntu avuga ukumva kugira ngo igikomere gishira byose rero byarambabaje numva bimbabaje n'ubu kuko nawe igirange ntabwo cya kintu wumva ko cyabaye ntabwo wumva ko ari umukozi kandi we yarashingiye njye no kuba mu nyemera n'umugisha nagize yarashingiye abana bakora ubukwe barabyara ariko njye kubera igikomere kizagera no ku banjye no ku buzukuru bawe ntabwo yakaba ari ikintu bateje agaciro bakaba bagiye agaciro ihangane nanjye ndumva ngiye gufatwa ngo ndire pe nanjye ndumva narira nta kindi gusa imana imubabarire nabi ariko mpamva nta asuku ameze mbonereho kubwira abantu pe umuntu uzi ko ari mu kindi yarangiza akagira indi nkurikizo y'amagambo aherekezaho ubundi nicyo gikomere kibi nicyo gisebe kibi none se mu buzima busanzwe ngenda kumva ko nkurikije ukuntu mbona wahungabanye bigaragara ko nubwo urimo gukina filime nabwo uba ufite akantu ko kuvuga ngo niba mbona n'ubundi barambona nka wa muntu ibyo ntabwo bijya bikubaho ubyumve cyane kurenza uko mbivuga nk'ubu nshobora kujya gukina filime kandi byambayeho ngeze wagiye ko mpabereye umwe ahita avuga ati nonese ubundi sinjye byamubayeho mitaho ikintu kinyorosotseho ndavuga n'ubundi nimbikora barananyica bene wabo ndavuga bati barumva ko ari byo nagiye n'ubundi gukora akazi nkarekeshwa n'ibyo byonyine kuko urumva niba narengeye mu kazi basanga gahuye na bya bindi n'ubundi nabo bari babikoze kuko bazi ko ari byo uri bubifiringa abadukurikiye umwuga umuntu akora bisaba kuwishyiramo ukajya mu kintu neza urumva nawe ariko bihuye n'ibyo bikomere ubwo biba bipfuye ariko bihuye n'icyo gikomere no gutekereza noneho bene wabo baranyica byatumye na ka kazi nkabura ndatahabagaho ibaze ahantu henshi ngenda ngera nyine bagahita bavuga ati uyu niwe wabimburiye abantu gufatwa ku ngufu y'iwe hariho n'ibyo ukora ati nta bizima yagakoze wanambara n'umwenda turiya si wawe ndetse byagenze gutya yahereye ari umwana bapfa kubonamo icyo bataka kubonyemo
birambabaje cyane bakoze bashenge TV uyu mu mama ndumva mbabaje cyane kandi hangane pe ndaguhumurije ndagira ngo nkubwire ngo nubwo byose byo byakubayeho ari kufite umuntu gukunda ufite Yesu gukunda pe ndagira ngo nkubwire ngo hejuru y'abakomara umubabaro hejuru y'abaguhumuriza hari uwo gukunda kandi yabana nawe no mu gihe cyose baguterereye ngira iryo jambo ry'ihumure nakubwira n'abandi nabo muri kumubona hari ikintu mwamubwira turaza gushyiraho nimero za telefone kugira ngo ufite ikintu yumva yamubwira cyo kumuhumuriza akimubwira ngira icyo kintu nakubwira kugira ngo impore mama yego navuga ngo impore ariko uyu mupapa cyangwa uyu mubyeyi wagukoreye ibi bintu ngenda musaba hatiriwe haza mu undi muntu agushake rwose agushake agushaka gusaba imbabazi agukize igikomere njye ndumva aricyo kintu cyaba agukize igikomere kandi Imana ndabona igiye kugukorera ibikomeye nyuma y'uyu munsi ndumva ngiyumva muhumure rwose imana kwishobora byose no kongeramo n'ubumana bwayo